Nitwa Gasigwa Leopold, nkaba ndi umwe mu barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Uyu munsi turi ku itariki 11 z'ukwezi kwa kane umwaka w'ibihumbi 2020. Ubaza umunsi umwe ku wundi usubira inyuma ukagera 1994. Uyu munsi nibwo Abatutsi biciwe Nyanza ya Kicukiro, babakuye muri Eto Kicukiro nyuma yo kubasiragiza, nyuma yo kubirukansa bakabakatishiriza sonatube. Abasirikare bo kwa Habyarimana bakoraga Jenoside n'interahamwe bakabakusanyirizayo, noneho bakabazamura umuhanda wa Kicukiro Nyanza uvuye sonatube. Hari ku itariki nk'iyi rero, itandukaniro ni umunsi. Ubu turi muri weekend ku wa gatandatu, ariko icyo gihe hari ku wa mbere. Amasaha yari aya ngaya, ubu turi saa 10 zibura nk'iminota 10. Ni ukuvuga yuko twakabaye tuzamuka tujya kubibuka, tujya kubunamira. Kwibuka byo duhora twibuka, duhora tubazirikana, ariko kubera icyorezo cya COVID-19, ni virusi iterwa n'indwara iterwa na corona virusi. Isi rero iri muri icyo kibazo. Hariho ako abantu bagomba kuguma mu rugo, turi mu muhezo mu rwego rwo gukumira icyo cyorezo kugira ngo kidakwira muri benshi. Ni muri urwo rwego rero n'u Rwanda natwe nibwo buzima turimo, tugiye kumaramo ukwezi. Ariko kwibuka, kunamira abacu bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi ntago byahagaze. Twahinduye uburyo bwo kubikoramo gusa. Niyo mpamvu rero bakakanya nakabaye ndi kumwe n'abandi tujya kwibuka, tujya kurara ijoro ry'ikiriyo Nyanza ya Kicukiro, ntibyakunze. Ariko nahisemo kubibukira hano mu rugo. Ni muri urwo rwego ndibuka Abatutsi bose biciwe Nyanza ya Kicukiro, nkibuka urugendo bakoreshejwe kugira ngo bagereyo. Je ntago nari ndi i Kigali, ariko urugendo ruragaragara n'amateka yaho harazwi. Kuva Jenoside yakorewe Abatutsi yarangira, yahagarikwa n'ingabo zaho zari za FPR Inkotanyi, uyu munsi nibwo ntagiye kunamira bari Abatutsi. Nkaba mfite umwihariko ko mfite y'umuryango wanjye waguyeyo, ndaza kwibuka nyuma. Ariko reka mbanze mvuge urwo rugendo ruhari uyu munsi wa none. Abato cyangwa n'abazaza nyuma cyangwa se n'abanyamahanga, kugera Nyanza ya Kicukiro biroroshye kubera ko ni kaburimbo, ni umuhanda mwiza ukoze neza. Ariko icyo gihe mu 1994 wari umuhanda w'igitaka mubi, ku buryo rero iyo uganire n'Abatutsi barokotseyo, umubare muto cyane warokotseyo, bakubwira inzira bakoresheje, amasaha bakoreshejwe bagenda yari amasaha agoye nimugoroba, bamaze iminsi batarya, bafite n'ubwoba birumvikana. Ariko barabazamura, bamwe bagwa mu nzira batanagezeyo. Ni muri urwo rwego rero ngiye kwibuka umuryango wanjye direct mu baguyeyo. Ndibuka Masenge Mukaruyenzi Jose, Mama Dada, kubera ko ari ukwibuka ndiho ndamuvuga mu mazina, ariko ubundi kuvuga amazina ya Nyogosenge ntago ari umuco w'ikinyarwanda, ariko ndayavuze kuko ari ukumwibuka kugira ngo mugarure mu buzima. Abagizi ba nabi, abajenosideri bashatse ko azima, ariko ntibyabahiriye. Baramwishe, umubiri warawishe, ariko umutima w'abamumenye, umutima we wasigaye muri twebwe barokotse. Masenge Mukaruyenzi Jose. Nkibuka umugabo we Mutoto Alex. Nkibuka abana be babiri, Ngabonziza Pacifique. Hanyuma nkanibuka Methode Ufitinema. Aba bana bose bari abanyeshuri mu mwaka wa 4. Umukuru yari
Ngabonziza Pacifique ariko yari yagize sheka arasibira murumuna we aramufata, nicyo cyatumye bose baba biga mu wa kane. Ubu rero bari kuba ari abasore, bari kuba ari abagabo bubaka, ari imbaraga z'igihugu, bubaka u Rwanda. Ariko ntabwo nyine jenoside yakorewe abatutsi yatumye batanga uwo musaruro, ntiyatumye babaho. Hanyuma Dada, uwo nguwo rero ufite inema twamuhimbaga Dada. Ni niyo mpamvu nyine masenge yitwaga Mama Dada, rikomoka kuri Dada. Uwo nguwo Dada afite umwihariko muri education bitamugendekeye neza. Ubundi yari yatsinze, babyitaga kwemererwa kiriya gihe. Abona ishuri hari i Kanombe muri Efoteke, kandi aribona nabwo kubera ko yatsinze mu gihe inkotanyi zari zaragabye igitero. Ubundi mu byo bavugaga, mu by'inkotanyi zabazaga Habyarimana, baravuga ati se kubera iki mu mashuri usanga umubare w'abatutsi ari mutoya, hari abanyarwanda bahejwe mu mashuri. Dada rero ni umwe mu bana bahise bagira amahirwe y'icyo gitutu cy'inkotanyi zashyize kuri Habyarimana, noneho abona kwemererwa kujya kwiga mu ishuri rya Efoteke. Bisobanuye iki? Efoteke ryari ishuri rito rya gisirikare. Ntabwo rero umututsi byari byemewe, usibye no kwiga nabyo ubwabyo ntiyarabyemerewe, noneho kuvuga ngo agiye mu ishuri rya gisirikare ritegura abazaba abasirikare, byari ibintu ubundi bidapfa gukunda, wari umubare muto cyane. Ku buryo rero kubona Dada yajyayo byari bigoye iyo inkotanyi zitaba zihari. Baje no gupanga kumwica we n'abandi bana bigaga mo b'abakobwa. Arangije noneho hari umwana nyine mugenzi we wamuburiye, yari umwana w'umukiga wo mu majyaruguru, amenya ko bari bwica abatutsi bari bigamo muri Efoteke icyo gihe. Arangije rero aramuburira. Dada bariho bakina basket, yakinaga basket cyane, arasimbuka ikigo, ageze hanze asanga hari abandi bana b'abakobwa bariho bakubitirwa inyuma y'ikigo. No kubera ko iteka ryose abakora jenoside baba bayipfobya, bakora ku buryo bahisha ibimenyetso. Ntibari bazi ko hari umuntu uri ushobora guhingukaho. Bikanga rero uwo munyeshuri Dada, bariruka. Dada nawe ahita asubira inyuma gato, ubwo yari yabatambutse, aterura wa mukobwa amujyana iwabo i Gikondo. Jenoside yakorewe abatutsi rero yabaye Dada atarasubiye kwiga i Kanombe, ahubwo yiga i Gikondo kuri Apape, ishuri ry'ababyeyi rya prive rihari. Hanyuma noneho rero ubwo nkanibuka mubyara wanjye wundi warerewurwaga aho ngaho kwa masenge, ni mubyara wanjye, ni ukuvuga ngo ni umwana Mama Dada yarabereye nyina wabo, yitwaga nyina w'umuntu France. Ni ukuvuga ngo niba Mama Dada ari nyina wabo, ni uwa murumuna wa Mama Dada. Ubwo rero bombi ni ba masenge. Ariko masenge uwo nguwo yabaga i Burundi, yari yarahungiye i Burundi muri 73. Uwo mwana rero w'umukobwa nawe baramwishiwe. Amakuru dufite nuko atarenze muri Eto Kicukiro, bamwiciye hariya isoko rya Kicukiro ryubatse, hari ikibuga icyo gihe, isoko nta ryari rihari ryubatse. Jenoside rero ukuntu ari mbi nta kintu ibabarira. Urebye uwo mukobwa ukuntu yari ameze, yari afite debilite, yari afite akabazo mu mutwe, yari yavutse ameze nk'utuzuye. Byari bigoye kuba wabona ko ari umuntu utagirirwa impuhwe, ariko nyine kuko ari jenoside kandi akaba ari umututsikazi, baramwishe nawe. Ndibuka rero n'inshuti zanjye, urumva jye nabaga i Butare mu yitwaga Komine Runyinya, ari naho masenge avuka nyine, usibye ko yari yarashatse i Kigali. Ariko muri vacances, mu biruhuko by'amashuri binini, nazaga i Kigali. Hari abana rero twari tuziranye Kicukiro, ni hariya mu murenge wa Gatenga, kuri uriya muhanda umanuka kuri Banque Populaire werekeza mu Gatenga. Iyo ugeze aho bita ku Munyinya ukata ibumoso mu gahanda kajyaho bita mu Gakoki. Zari famille tuziranye aho bita
twahitaga kwa Murifuza iki wari umumama wari ufite restaurant hariya muri centre. Iyo wazaga rero uje nko kurya yarakubaza ngo Murifuza iki, ngo mbafashe, tuhita tumwita Murifuza iki, ariko ubundi yitwaga Mama Gilbert cyangwa Mama Richard. Abo bose rero barabishe muri jenoside yakorewe abatutsi, aho bita kwa Kalisa. Ni benshi, ntabwo hari abo ntakwibuka aka kanya, aho bita kwa Bukrifu. nka Bukrifu nawe baramwishe, abo bita kwa Mama Bea, abantu Mama Papa Bea nawe baramwishe, kubera ko yakoraga aho bita La Rwandaise, twari twaramwise La Rwandaise, ariko ubundi yitwaga Papa Andre. Ni abantu rero nagiye menya ndi umwana nahaje, bo bashobora kuba batananzi, ariko ndabizi ko bishwe muri jenoside yakorewe abatutsi. Ubwo rero ndibuka umubabaro bari bafite, ntago nari impari, ariko ndawushushanya nkawumva, kuko hari mubyara wanjye ntabashije kurokariza, kubera ntabashije guhura nawe kubera ibi bibazo bya quarantaine turimo duterwa na coronavirus. Ubundi niwe wari kumpa ubuhamya, akambwira uko byagenze, nkanamubaza akantu ku kandi kuri ino recorder, ariko ntago nyine byakunze kubera nyine kano kato. Hanyuma rero ndanibuka mukuru wanjye Gasore Jean Bosco, nawe yabagaho kwa Masenge. Bya bindi by'abatutsi babuzwaga kwiga, yarangije amashuri abanza, icyo gihe bigaga amashuri 8, ndumva we yari yararangije muri za 88, kuko gerebwo nari ntangiye primaire muri 86. Natangiye primaire, we ariho arangiza. Gendi mu batarize 7e, nize amashuri 6 abanza, bihita birangira. Nasanze bihise birangira, reforme yahise yangira. Mukuru wanjye rero azi Kigali. Masenge hari ukuntu yatubwiraga ati muzaze mu Kigali, byibura nutaniga ariko ube n'amayiwabo yo mu mujyi, ati biraruta. Mukuru wanjye rero Jean Bosco Gasore ndamwibuka, nawe yiciwe Nyanza ya Kicukiro. Mubyara wanjye ntabashije kubona, yitwa Rugayabahunga Charles, we bari kumwe, yambwiye uko bishwe hariya Nyanza ya Kicukiro. Hanyuma noneho ndanibuka n'abandi bo mu muryango wanjye mvukana nabo, ariko baticiwe Nyanza ya Kicukiro, ntabwo bishwe no kuri notariki. Ndibuka Gahunga Posien, yari imfura ya data na mama, we yishwe ku itariki 8 z'ukwezi kwa 4 mu gitondo, ngo bizinduye. Yaratuye mu Gatenga hariya ruguru y'umurenge wa Gatenga, ariko icyo gihe umurenge ntaruhare, munsi ya ADPR. Yicanwa n'umugabo rero mu Gatenga yabanaga nawe mu gipangu witwaga Kavange. Ni umwanya mwiza wo kubibuka abo bose. We twaranamutaburuye nyuma ya jenoside, tumushyingura ku rwibutso rwa Kigali ruri ku Gisozi. Hari undi rero nibuka, nawe yari mukuru wanjye, yitwaga Romanyika, nuko Rome yari ubuheta bwa data na mama. Ntago we tuzi ngo yishwe gute, ariko ikiriho nuko yishwe. Ntitwamenye amakuru ye, gusa yabaga i Nyamirambo, yaherukaga iwacu kuri Pasika. Abari bariho icyo gihe babyibuka. Pasika yabaye ari ku itariki 3, nkuko bisanzwe haba ari ku cyumweru. Yari yaje mu biruhuko bya Pasika, dusangira Pasika, ataha ku itariki 4, hari kuwa 2, hari kuwa 1, kuwa 2, kuwa 3, kuri 6 nimugoroba nyine Habyarimana araraswa, bihita bigenda uko byagenze. Hanyuma rero ntabwo twongeye kubonana, sinzi ngo yishwa ate, nta makuru na make mfite, gusa yaba akiriho byo yarakuze, urumva ni mukuru kuri jewe, aba yaraje mu rugo tuba twaramubonye. Nta n'uwo tuzabona, ndumva ntawe tuzabona. Hanyuma rero
icyo nakwibuka ubwo nibutsa abanyakigali ab'iwacu bo twari kumwe, nzagira ikindi gihe cyo kubibuka, ariko kuko ino tariki 11 z'ukwezi kwa 4 twagombaga kuba turi Nyanza ya Kicukiro, byari ngombwa nyine ko ngira icyo mbavugaho no kubabwira ko ngiye nk'uwemera, nk'umwe mu bemera, nzi ko roho zacu ziba zirebana. Ndiho ndababwira mu buryo bwo kwemera no mu buryo bwo kubwira abantu ko COVID-19 yabaye birantega ku bintu byinshi no kutubuza kwibuka abacu muri style dusanzwe tubikoramo, kandi ya nyayo kurusha izindi, kurusha ubu buryo bitabashije gukunda. Urebye nkanasoza rero nshimira RPA Inkotanyi yahagaritse jenoside yakorewe Abatutsi. Ntabwo ubu ngubu ngituye muri komine Runyinya, ubu ni mu karere ka Huye, kuva mu kwa 8/94 ntuye i Kigali. Niyo mpamvu ku itariki 11 za buri mwaka z'ukwezi kwa 4 najyaga kunamira no kwibuka Abatutsi b'i Nyanza nturutse hafi yabo. Murakoze. Ubuse uyu munsi wo kwibuka abavandimwe bapfuye muri jenoside yakorewe Abatutsi hashize imyaka 26. Ubu abantu bari kumwe nabo barimo kuganira, ni iki wababwira uyu munsi? Ubuzima bubayeho gute se abasigaye, imbuto zashibutse? Urakoze cyane. Jenoside yakorewe Abatutsi irababaje, ariko hari ikintu ngewe kimbamo buri gihe, niyo mpuye n'ikibazo mu buzima busanzwe nezezwa n'uburyo cyakemutse, noneho nkavuga ngo ese iki kibi kitabaye iyo kiza kuba byari kugenda gute. Subiza ikibazo cyawe rero, nezezwa no kuba abakoze jenoside yakorewe Abatutsi bayiteguye bakanayikora batarigeze babona uko babyina intsinzi nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi, nk'uko bagiye babikora muri za 59, 32, 37, 7, 7, no muri za 81 kuri bari abantu birukanywe bavuye i Bugande bakaza mu Rwanda. Bira byose ni jenoside, bakanga kubemera ko ari Abanyarwanda. Iyo barangizaga bahimbaga indirimbo bakabyina intsinzi bari abajenosideri n'iriya leta. Ubu rero kimwe mu bintu binezeza bigahumuriza umutima wanjye bikawunezeza ni ukuba bari abantu bateguye bakanakora jenoside batarigeze batubyina hejuru, batarigeze batugiraho uburenganzira, bataragize gutya ngo bavuge ngo reka turekeraho turamaximishe. Hakaboneka ingabo zari zibumbiye mu mutwe wa FPR Inkotanyi zikababwira ngo stop, muhagarikiraho mugereje, muhagarariraho, bigakorwa. Icyo kinezeza roho yanjye. Hanyuma rero uko tubayeho, abashitse ku icumu muri rusange, abo duhura aho ngenda n'akazi nkora kanyemerera kugenda cyane, nkabona ibintu bitandukanye n'abantu barimo. Nta bibazo bidasanzwe abantu bakwiye kugira cyangwa se dufite byatuma ubuzima bubiha, kubera ko umutekano urahari. N'abafite ingengabitekerezo y'urwango rwatumye na jenoside yakorewe Abatutsi igerwaho baracyahari bakeya. Urabona umukecuru w'imyaka 80 wo mu majyepfo, ndumva ari mu Ruhango, ukabona abatoya bakifite ni bake, n'abana mperutse kumva mu majyaruguru za Ruhengeri. Nabyo ntabwo byumvikana uburyo bari abana bajya muri ideology genocidaire nk'iya base cyangwa nk'iyabakuze base baba bana bo sina nabazi. Ariko ubona ko ari ikintu cyo kwishimira ko Abanyarwanda tubanye neza ugereranyije nuko byakabaye bimeze nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi. Byari bibi, ariko ubu ngubu tumeze neza. Nanjye impamvu mvuga, urabibona ndabivuga ntuje, nta kindi kiba kiri behind. Ikiri inyuma nuko mba nizeye umutekano, nizeye kubaho mfite ihumure. Ibyo rero si umwihariko wanjye, ahubwo niko tumeze muri rusange. Statistics iyo zigaragaza ko abantu babayeho neza ugereranyije nuko abantu bakabaye babayeho nyuma ya jenoside. So ubwo rero ndasoza nshimira byihariye FPR Inkotanyi, ngashimira umuntu wese wabaye umusirikare hagati ya 19 na 94. Abo bantu
barakubititse mbahaye umwihariko kubera ko bamwe hari abo njye nagize amahirwe yo kuba muri zone y'inkotanyi, akazi bakoraga muri aya matariki nari ntarabageramo, ariko nko mu kwa gatanu nari ntangiye kugira ubumenyi rusange z'uko inkotanyi zikora. Bakoraga birenze umva hafi y'uko umutima ukora, isegonda ku isegonda, umunota ku munota, wasangaga buri musirikare wese afite akazi nta kuruhuka. Ibyo rero iyo mbyibutse, niyo nibutse akazi bakoraga, kabwo ibyo nibyo nabashaga kumenya. Urumva nari umwana, ntago hari ibintu ntamenyaga bijyanye n'akazi kandi bakoze, ariko wabonaga umwe acaho undi agaruka, ugenda agaruka, bitaba amaradiyo, radio call zabo, ubona nyine bari mu kazi. Ubu rero iyo mbihuje, narakuze ubu ngubu, iyo mbihuje n'ibyo nabonye icyo gihe, mpita mbona abatanze umusanzu muri iriya segiteri ari ikintu cyari gikomeye kurusha uko abantu baba babitekereza. Hashimira rero abayobozi b'inkotanyi, RPA y'inkotanyi, bayoboranye ubushishozi. Murakoze.